Ngiye kubagezaho inkuru iri kumvikana mu matwi ya benshi. Umukobwa wakunzwe bikarangira abaye Miss Rwanda ku itariki 22 Werurwe 2022. Uyu mukobwa wakunzwe ufite uburanga buhebuje, uyu mukobwa akimara guhabwa ikamba nk'umukobwa uhize abandi mu bandi akaba Miss Rwanda, akaba yarahawe miliyoni, imodoka iguze miliyoni 18 na 20 hagati aho ngaho, akazajya ahembwa 800,000 buri kwezi. Ibi ngibi byari mu nzozi ze, ngo kubigeraho ni akabuza. Ababyeyi be bamwise Nshuti Divine Muheto, ayo niyo mazina ye bwite yahawe n'ababyeyi, ngo kugira ngo yiyamamarize kuba yaba Miss Rwanda, kuba umukobwa uhize abandi mu gihugu. Ngo ababyeyi be bahoraga babimubwira, ngo ariko yari abifite mu nzozi ko azavugira abandi bakobwa ngo byanze bikunze. Nyuma yo gukomeza kwiga no guhabwa ibyo byose, akimara gutsinda aya marushanwa ari kwiga kaminuza, bahise bamurihira byose, buri kimwe cyose akibonera ku buntu nk'uko inzozi ze yari yaraziteganyije. Byaramuhiriye nk'undi mukobwa wese byahira, niko yavuze ati: "Banyarwanda, Banyarwandakazi, murakoze cyane kungirira icyizere mukantora." Mu minsi mikeya ishize uyu mukobwa Muheto bakaba bamufunze kubera ko ni insubiracyaha, abikoze inshuro ebyiri. Ubwa mbere yatwaye imodoka yasinze aragonga aza gukomereka, birangira gutyo, polisi iza kumwandikira, yaraburanye aratsinda, ubundi baramureka. Ubwa kabiri none yongeye ku itariki 23 z'ukwa cyenda nibwo yongeye kugonga 2024, yongeye kugonga noneho polisi iramuhagurukira. Nibwo batangiye kumushinja ibyaha by'insubiracyaha yuko yongeye kugonga. Ese wakwibaza, Miss Muheto ni muntu ki? Ibaze umukobwa ufite ise ni umupolisi ukomeye mu gihugu, ariko akaba atwara imodoka atagira perime. Ibintu nk'ibi ngibi ntabwo byumvikana. Yagonze nta na perime afite, afite provisoire cyangwa se uruhushya rw'agateganyo. Ibi ngibi ni ibintu cyane abapolisi bibanze ko no mu mategeko umwunganira cyangwa se umuburanira cyangwa se umwungirije mu mategeko mu kumuburanira yagaragaje impamvu Miss Muheto yemera ibyaha, ko yagonze kandi ko yatwaye yasinze, ariko icyaha cyo guhunga nyuma yo kugonga ipoto byo yarabihakanye. Nk'uko ubushinjacyaha bubiteganya, iyo bugufashe wagize ute, wagonze bikarangira utorotse ugiye, bagukatira umwaka. Ibyo ngibyo byo yarabitsinze gutyo, birangira gutyo. Miss Muheto rero ubu ngubu akaba afunzwe by'agateganyo, urukiko ruracyari kumwigaho. Ese Miss Muheto ibi bintu ari gukora ni ibiki? Ku myaka 20 afite ni agatangaza bitewe n'amafaranga afite n'ubutunzi. Ibi ngibi byakomeje kugenda bica ururondogoro hano ku mbuga nkoranyambaga. Hano ku mbuga nkoranyambaga, Le livre Information Fiable 5 sur 5, hano tubagezaho amakuru yizewe.